Ahagana saa kumi n'ebyiri za nimugoroba nibwo mu karere ka Ruhango mu murenge wa Kabagari aha ni mu mudugudu wa Rusebeya humvikanye inkuru itari nziza ni inkuru y'agahomamunwa y'umukozi ukekwaho kwica nyirabuja yamara kumwica bikaza kurangira atorotse mu gahinda kenshi nzabona Imana Yohani ni umugabo wa nyakwigendera agana na BTN TV avuga ko ngo uyu mukozi yari amaze ibyumweru bibiri aje mu rugo rwabo aje kubakorera ngo ni mu gihe bamurangiwe n'undi muntu w'inshuti yabo ngakababwira yuko ngo yababoneye umukozi mwiza kandi witonda ukomoka mu karere ka Karongi ariko ngo yatunguwe no ku uyu mukozi yamuhekuye maze ngakamwicira umugore umukozi yaramaze wandi by'umweru yaramaze wandi by'umweru yego bona rero namurangiye n'umuntu wayo wawe yego izo rero ni mu kanjya mu misi nawo bwo kwaje kwiza mu mapfu ngabimwemerere aho yigaga rero kakaba kabira nanyuragamo mva mu misa nanjye yego nizo ko twahura sinamubona ngiye kumva numva umwana avuye kwanjye rwatsi arambwira ati akaga umusaza avuye nako atasanze bakinze ati ngo ifuri bavuniye mu ibiti nimara kubyumva maze kubimbwira ndasohoka navuga umusaza nawe abayibutse ajya gushaka umuntu wica ingufuri kubitanira ku irembo turakomeza turagenda ati ntureba ko bavuniye mu ibiti abwira umusaza ati ica ingufuri Nzabona Imana avuga ko mu masaha nimugoroba ngo yaje kubona uyu mukozi we ngari gusangira n'abandi baturage mu gasantere ngari kunywa umutobe nyuma ariko ngo ntiyaje kumenya igihe uyu mukozi yatahiye nibwo ngo yageze mu rugo akihagira asanga ingufuri zose ngo yavuniyemo ibiti nibwo ngo yaje kwicurugi ngari kumwe n'abandi baturage bakinjira mu nzu ngo bakubitwe n'inkuba aho basanze umugore we Mukarugomwa Josephine w'imyaka 75 yamaze kwicwa n'uyu mukozi abaturage ngo bagerageje gushakisha uyu mukozi witwaga Dusabimana Emmanuel wakomokaga mu karere ka Karongi ariko ngo baza kumubura aho bakeka ko ngo yaba yatorotse dore ko ngo hari n'imyenda ya nyakwigendera uyu mukozi yatorokanye ndetse n'amafaranga agera ku 260,000 by'amafaranga y'u Rwanda Kwasanze? Yego Baganye mu cyumba hepfo usanga aramaragara mu buzindo bamwe mu baturage bavuga ko ngo uyu mukozi yaza kwiba ariko nahekura uyu musaza aho banasaba yuko ngo hakorwe ibishoboka byose agashakishwa maze agashyikirizwa ubutabera banavuga ko ngo abarangiye uyu musaza uyu mukozi nabo ngo bakorwaho iperereza bakareba nimba koko uyu mukozi ataraje muri urugo rwabo ari gatumwa rwo kwicira umukecuru w'imyaka 75 kwasabaga rero urwego rw'iperereza kubinjiramo neza bakabacukumbura bakabamakuramo amakuru afite umumaro ubutabera dusaba ibyo byose birimo kuko mu nzego zishinzwe iperereza reka ko nazo yenda ziri bubyiteho mu bushishozi bwazo ariko numva muturangiye wagomba kubazwa by'umwihariko umwirondoro we wuzuye cyakabiri nawe agakomeza gushakishwa uyu mukozi ukekwaho kwicanyira buja witwa Dusabimana Emmanuel ngo yaje kwaka kazi ntarangamuntu afite kuko ngo yababwiraga yuko ngatarageze igihe cyo gufata irangamuntu aba baturage bavuga ko ngo irari isomo rikomeye ryo gutanga akazi ku bakozi bo mu rugo bavuga ko ngo bikwiye kwitonderwa cyane kuko ngo babikuyemo amasomo akomeye cyane yari mama wanjye nanjye nabimenye ari mazero mpamagaye ko umukecuru yitabye Imana
uwo mukozi aza twari twamurangiwe n'umuntu ariko umuntu we twari tumwizeye yanatubwiraga ko ari umwana mwiza ibyo rero natwe byadutunguye ni isomo rero kuri buri muntu wese ngo twamwatse ibyangombwa cyihagera atubwira yuko atarageza imyaka yo gufata irangamuntu. François Regis ni umunyamabanga nshingabikorwa w'umurenge wa Kabagari agana na BTN TV. Nawe yemeje amakuru y'uko uyu mukecuru yamaze kwitaba Imana, ariko ngo bagakeka ko uwababigizemo uruhare mu kumwica ari umukozi wo mu rugo ukekwa wo kwica nyirabuja. Aho umudugudu wa Rusebeya mu Kagari ka Rwoga mu murenge wacu wa Kabagari, amasaha ashyira saa kumi n'ebyiri n'igice z'umugoroba saa kumi n'ebyiri n'igice na saa moya zo ku cyumweru ku itariki ya karindwi, twamenye amakuru y'uko hari umukecuru witwa Mukanzoma Josephine basanzwe mu nzu yapfuye. Umwana w'umusore wari uhamaze iminsi itari myinshi ibyumweru nka bibiri ahasabye akazi ko mu rugo. Ubwo twahageraga rero natwe ayo makuru baduhaye ko bakeka ko ari we wagize uruhare muri ubwo bugizi bwa nabi, ndetse tuhageze twagiye kumushakisha ariko dusanga ntawe uhari, ku buryo rero mu bakeka bibanze nawe yabamo iperereza ryakomeze kugira ngo ashakishwe yabonetse atanga amakuru yisumbuye. Uyu mukozi wakomokaga mu karere ka Karongi ukekwaho kwica nyirabuja, abaturage bifuza yuko nk'inzego zitandukanye zagakomeje gukora iperereza maze ngo agashakishwa agatabwa muri yombi agahanishwa urumukwiye. Iyi ni BTN TV, njye ndi Mahoro Samson, ahandi ni mu murenge wa Kabagari, ndi mu karere ka Ruhango, ndi mu ntara y'Amajyepfo. Ni isoko riherereye mu gasantere ka Nyakarambi ya mbere mu murenge wa Kigina mu burasirazuba bw'u Rwanda mu karere ka Kirehe. Bamwe mu bacuruzi ndetse n'abariganira isoko bakaba bakomeje gutabaza biturutse kuba ngo bibwa ku manywa y'ihangu nk'uko aba baturage babidutangarije. Ikibazo dufite twebwe n'ubu dutanga umusoro tukawutangira igihe nta kibazo dufitanye na leta, ikabajura twatwaranywe nk'umuzigo abajura bakaza bakawutwara ugasanga dutahiyeho kandi bakaza ukwezi kwarangira bakaza bakatwishyuza umusoro igitondo na saa sita na nimugoroba. Abajura baraza bakabafunga bakongera bakabafungura ari ibintu by'urwiyereretse. Ni ukuvuga ngo iri soko dufite ikibazo cy'abajura ku buryo abakecuru n'abasaza bafite imbaraga nkeya cyangwa intege nkeya, usanga hari itsinda ry'abasore ribasha kubagotagota ari benshi ukabona barabambuye ku gahato. Nkatwe nk'abacuruzi rero ntiwabasha kuvuga mu rwego rwo kurengera ibyacu guhera mu gitondo kugeza mu masaha ya nimugoroba. Icyo ni ikibazo gikomeye cyane hano ukuntu ducuruza turasora tugatanga tini namba twarangiza abajura bakaza bakatwiba baherutse no kunyiba amapantaro 18. Ibyo se biva mu masaha yasanga abo bajura bazasanga mu gitondo na saa 8 saa 10 turi kwana. Bakomeza bagaragaza ko inzego zitandukanye zizi iby'iki kibazo cy'ubu bujura, ndetse ngo n'aba bajura ngo dore ko bazwi bakaba bavuga ko hakagombye kuba bagira igikorwa kugira ngo aba bajura bashobore kuba bahashwa muri iri soko. Twarabivuze bakavuga ngo bagiye kubafunga aba baciye mu isoko twajya kubona tukagira ngo ni nk'umuzinga w'inzuki bafunga kuko badukurira abajura muri iri soko kuko penikeshi bitubayeho turacuruza twamara gucuruza kandi twanasoze ugasanga utahiya bagomba kuva muri iri soko batekera muri tuwarete harayiva muri dushe baba za marine noneho n'ubuyobozi bukabubakabireba nibabakureho izo nkono ubwo bakabareba bakabihorera. Okay, inzego z'umutekano tugerageza kubibabwira ariko rimwe na rimwe niyo babafashe barabajyana kandi bakagaruka, kandi nkatwe iyo tubirebye turababangamira abantu bafite intege nyinshi. Okay, bagakwiye gufata izindi ngamba niba bajyanye abantu babajura kandi bigaragara ko bakoze ibyaha bikomeye bakagerageza ntibahite babarekura ngo bagaruke, kuko iyo bagarutse kenshi na kenshi bikoma abantu batanze amakuru. Ni mu gihe kuri iki kibazo ku murongo wa telefoni twese tuvugana n'umuyobozi w'aka karere ka Kirehe ariwe Bruno Rangira, maze adusubiza mu magambo yagira ati: oya, icyo sinavuga ko ubundi nabyo byerekeranye n'ibyo, kuko hariho tujya no kugikurikirana hariho n'uko abo bana ari bo
bakoraga ibyo bikorwa so turizera ko ubwo batagihari hariya icyo kibazo nacyo cyakemuka. Si iki kibazo cyonyine cy'ubujura kigaragara muri iri soko, dore ko hari n'ikibazo cy'umwanda ukabije. Remy Ngabonziza, BTN TV mu Burasirazuba bw'u Rwanda, mu karere ka Kirehe, mu gasantere ka Nyakarambi.